Hanyuma umutumirwa wacu uyu munsi yamaze kugera ku murongo wa telefone ni Dr. Emile Rwagacondo abaye Perezida wa Rayon Sports wa 14 mu mateka akaba yoboye 2001 kugera 2004 numwe mu bayoboye avaho bavugwa avugwaho rumwe kubera ko yatanze umusaruro ushimishije ku gihe cye ndetse akomeje kuba bugufi ikipe mu byiciro bitandukanye kugera amagingo yangaya Dr. Rwagacondo mwaramutse neza mwaramutse Munyemereye mbaye kaze mu rubuga rw'imikino kuri Radio Rwanda. Murakoze. Ye, nagira ngo rero tuganire mu byukuri tuganisha mu murongo wa Rayon Sports irimo muri no minsi wo kuyubaka wo gukemura ibibazo biyirimo niyo mpamvu twagutekereje nk'umuntu wayiyoboye kandi ukayobora uyifasha kwiha ibihe byiza kaneheba bugufi mu bihe bitandukanye. Nagira ngo ntangire nkwibariza Dr. Rwagacondo kugeza ubu uko ibibazo bihagaze muri Rayon Sports urabona biri kugana hehe inzego zizabishinzwe kubikemura zatanzwe kwese kugira ngo ibibazo bye byakemutse nk'umuntu uri bugufi ya komite ihari nk'umuntu wayoboye Rayon Sports nk'umuntu ubikurikirana urabona ibibazo biri kwerekeza muri rusange murakoze kwa mwampaye ubutumire kumpa umwanya wo kugira ngo ngicyo mbivugaho nk'umuntu wigeze kuyobora ko nk'umuntu ukiri na perezida w'icyubahiro wa Rayon Sports ibibazo birahari ntabwo twahakana ko ubu ngubu ibibazo bidahari yewe munyemereye ndabigabanyamo ibice bitoya hari igice cya mbere cyerekeranye n'ubumwe bw'abarayon ntabwo mwumvise ibintu byinshi byagiye bihita mu binyamakuru aho ibibazo bisigaye birangirizwa mu itangazamakuru urumva rero haba havutse ikibazo ubwo ni ikibazo cya mbere navuga ni ubumwe bw'abareyo bwatakaye utagihari icya kabiri hari amikoro tukurikije n'ibibazo turimo bya COVID-19 ntago twabica inyuma ngo tuvuge ko Rayon Sports itaba ifite ibibazo bya mikoro iyo mvuga ibibazo bya mikoro muri iki gihe hari ibibazo by'abafatanyabikorwa iyo tudafite abafatanyabikorwa twakoranaga batakitera inkunga ni ikibazo ikindi namwe nareka mukikorera autobusi ni ukureba tukavuga tuti ikipe nta nubwo nanakinjiramo cyane ntago ari inshingano zanjye ariko ubwo namwe nk'abanyamakuru n'abandi bantu bazi iby'umupira mwakora autobusi mukareba ese koko Rayon Sports yageze muri 1/4 niyo dufite ubungubu duhagaze gute mukanya nakomeje gukurikirana ikiganiro cyanyu muvuga uko andi makipe yubatse cyane cyane APR ubwo rero naho twakora tutese Rayon Sports yo iriyubatse ibyo nabireka ariko nubwo ibyo bintu bimeze gutyo yewe mbona hari umuti hari n'ubushake ikintu cya mbere nabizeza nuko urebye urukundo aba Rayon Sports abantu bakunda Rayon Sports bayifitiye nizo ngufu za mbere zinakomeye dufite kugeza ubu ngubu ntabwo twakana ko ariyo kipe ifite abafana benshi mu Rwanda ubwo hari impamvu abantu barayikunda kandi abantu ntabwo bageze bayivaho ni nayo mpamvu ubona bigarukwaho mu kuganira kubaza ibibazo byinshi kugeza n'igihe His Excellence bakimubajije ejo bundi nuko ari ikipe ikunzwe koko ikirero nicyo cya mbere nahita mvuga ariko nanone nk'umuntu wayoboye ntabwo navuga ngo twagiye kure rw'iyo kipe munyemerere ukiraho ntabwo mwagiye kure ndetse hari n'akanama ngishwa nama namwe murimo kakomeje kuvugwa cyane muri ibibazo karimo abayoboye ikipe hari ababifashe nk'aho katakoze inshingano zakahubwo wabaye nk'umurongo wo gushaka kuvanaho cyangwa se kukwegeza ku ruhande ubuyobozi bwari buhari bukuriwe na Sadati iki cyo murakivugaho iki ko nziko mu byukuri nge mu cyumvirizo nakubise mu bareyo wewe wakomeje gufatwa nk'umugabo wahagaze hagati muri ibibazo ugerageza guhuza impande zombi aka kanama ko urakavugaho iki doctor murakoze kumuha umwanya kugira ngo nsobanurire ako kanama ngishwa nama n'ukuntu kanagiyeho aka kanama kagiyeho kubera nyine navuga strictly ari ruhe ya Rayon Sports hasaga nk'aho inarayibonye urwego rw'imena rutari rukigaragara umuntu yabonaga wenda hari komite n'ubuyobozi bwonyine ariko dufatanyije na komite iriho twemeranyije ako kanama kabaho twanakoze n'inama nziza cyane nashimira n'abantu bayitabiriye hararimo abantu bose bayoboye Rayon Sports ndetse n'abandi bayobozi bakunda Rayon Sports icyo gihe rero twihaye inshingano zari eshatu
ari nazo ngarukaho ikintu cya mbere cyari ukujya guha inama komite ya ekipe cyane cyane kwifasha cyane muri iyi management ya crisis ya covid kugira ngo turebe ukuntu twayifasha kugira ngo ize mu bibazo byari bihari ikindi cyakabiri cyari gikomeye bari baduha twari twihaye muri izo nshingano kwari kuganira n'abafatanyabikorwa cyane cyane muri uko twari dufite ikibazo na score twagomba kuganira nayo kugira ngo twumvikane amakimbirane yari ahari na komite abe yarangira ikindi cya gatatu kwari ukureba ibibazo bya ekipe no kubibonera umuti no gushaka umuti ndavuga ibibazo tekinike twatangiye neza cyane rwose ndanabishimira abantu babikozemo babigiyemo ndetse n'abafana ba Rayon Sports kubera ukuntu babyakiriye ikintu cya mbere twirinze ariko cya mbere ndibuka mu murongo twari twihaye ni ukuta mu itangazamakuru cyane ntabwo bigeze bivugwa numva ari ubwa mbere mu nyumvise mvuga cyane rwose ari umurongo twari twihaye twari twawihaye kubera iki kubera ko twari twabonye ko ibibazo aho kurangirizwa mu muryango biri kujya mu itangazamakuru kandi atariho ibibazo byagombye kurangira ariko ukiraho doctor reka nguce mu ijambo gato kuki ibibazo byareye buri gihe ubisanga mu itangazamakuru kurusha uko biba intano babikemure mu imbere buri gihe ugasanga akantu kose hari umukinnyi kageze hanze mu buyobozi ariko aho ngaho bibaye ejo bundi ndakubwira rwose mu myaka ibayeho ni wanakurikirana amateka ntago yose barigeze irangiriza ibibazo kandi byarabaye ntagarugambe tugize ibibazo twagiye tugira ibibazo ndetse ugasanga kenshi federation Imana yishimira yaza kakudufasha abanaribonye muzababaze twagiye tubirangiza mu muryango ubwo icyo kibazo twazakibazaho nkeka ko aricyo tuzinenga nk'abakunzi ba Rayon Sports impamvu tugomba kujya mu nyamakuru ari naho naringarutse kwako kanama kirinze ntago mwigeze mwumva umuyobozi umuntu wayoboye Rayon Sports wenda n'abagiyemo nkeka ko byaba ari amakosa ntabwo kuko twari twihaye izindi ntego zari zikomeye icyo gihe rero tugitangira rero ngaruka aho ngaho twiciyemo amatsinda itsinda rya mbere ryari kuzajya rihuza cyane abari bageze ako kanama na komite nyobozi ya Rayon Sports kugira ngo tujye tuganira buri munsi byaratangiye byarakozwe nuko bitakomeje igihe kirekire ikindi cya kabiri twari twihaye indi tsinda ryari ryo kujya guhura n'abafatanyabikorwa no gushaka inkunga ahangaha twagombaga kujya twiciyemo bice abantu bagombaga kujya muri sikoro byatanze umusaruro mwiza cyane kubera ko twumvikanye na sikoro ibyo gutandukana twabyumvikanyeho nubwo bitarajya mu bikorwa ariko nzi ko hari ibiri gutegurwa ushaka abafatanyabikorwa nabo byarakomeje kuko twabashije gukomeza icyo gikorwa tubonana n'abafatanyabikorwa bandi bazatangazwa igihe cya ngombwa ariko barahari noneho rero hari ikibazo cyo kureba ibibazo bya tekinike na staff ya ekipe aho hantu niho navuga ako kanama katabashije gukorana neza na komite yariho kugira ngo twicare turebe n'abahe bakinnyi bakenewe n'abahe bakinnyi bagenda n'abakinnyi bahembwa gute iyo ntego ntabwo twayigezeho rwose nanjye ndabyemera Dr. Emile Rwagacondo wakubaza ati izo ntego mwari mwihaye nk'akanama ngishwanama urabona mwarazigezeho koko wasubiza gute Dr. ndavuga ko twari ibyo twagezeho nubwo byaje guhagarara hagati icya mbere ngarukaho narashima ikintu twagezeho cyane ni ibyo gushakira abafatanyabikorwa barashatswe barahari hari ikindi kintu twaba twarabashije kugeraho nicyo kugerageza kuganira n'impande zombi zari zifite ikibazo nubwo icyo kibazo cyaje kuturenga cyangwa cyari cyaje n'amategeko ntabwo mwari mwatumye nkivugaho yari ingingo ya kane mu matsinda hari itsinda ryari ribishinzwe niho hantu hatumvikanye kuko twari twavuze yuko ahubwo tuganira mu muryango wa Rayon Sports tukanza tukabyumvikanaho none nyuma tukajya RGB turi umwe dusaba iyo inkunga yuko baduha umurongo twagenderaho siko byagenze ngo mwabonye ibyahise mu binyamakuru nuko byaje kugenda aho rero niho navuga ko akanama kageze ariko burya nagira ngo mbisubiremo cyane munabyumve neza iyo uvuze ngo ni akanama ngishwanama nuko ushobora kugakonsulta cyangwa ntugakonsulte utagakoresheje rero ntago kakora ari nayo mpamvu dukwiriye kureba ahubwo mu minsi iri imbere uko Rayon Sports ikwiye kuyoborwa ndetse bizanareba n'andi mayikipe nkeka ko twari dukwiye kujya mu murongo wa FIFA n'andi makipe y'i Burayi nk'ibi bintu byo kuvuga ngo umuntu yaje yagiye kuko nk'ubu ngubu dufashe nk'urwego rw'imena abantu bayoboye Rayon Sports cyangwa n'abandi bantu batera inkunga barahari
kandi bafite ubushake barimo barashaka kugira umvise by'umutoza wishyuye ejo n'ibyo n'ibyo bintu umuntu yanagaruka kanavuga yuko Rayon Sports nimwe harabavuga ngo hari yishyuwe nande Dr. Rwagacondo kuko nabyo biri kuvugwa hanze hano mu bafana bati nubwo president asa nka wenda yagaragaje ko yabigizemo uruhara ariko ubwishyu bwavuye muri aka kanama ngishwa nama n'abatoza babiri nagira ngo muduha makuru y'impamo Dr. Rwagacondo ariko ibyo ngibyo byaje cyangombwa twafata nuko umuntu yarishyuwe sibyo wawe aramwishyuye nima amafaranga yaravuye mu mufuka w'ime nimwe kayatanga numva ati cyo kibazo twajyaho cyangombwa nuko Rayon Sports yabonye igisubizo ikabonye igisubizo ayo kujya kwitirira umuntu umwe ntago ari byiza ikintu kubaka twari kujya mu bibazo bagombaga kuduhagarika bagombaga kutuvanaho amanota twagombaga gutangira twaravanwaho amanota twari kubona ibihano birengeje kurangiza n'ikibazo cya minayete nicyo nagira ngo mbabwire ko ari ikintu cyerekana ko ubumwe bw'abareyo buhari kandi buzaza kandi byerekana ko nta Rayon Sports n'imwe kuko nimba abo bantu bicara bakavuga bati tugiye gufata amafaranga duhe minayete ndakeka ko hari n'ibindi bintu biri gutegurwa byo kugira ngo abakinnyi badafite batahembwe cyangwa n'indi myenda turebe ukuntu yakwishyurwa no kugira ngo dutegure ubwo bushake rero kuva buhari nibyo gihe numva twagenda ariko tujye kuvuga ngo kanaka niwe wabayishyuye n'iki cyangwa ngo umuntu yihishema yambare ikote ryiza avuga ati yewe rwose njye wamwishyuye ntabwo byaba ari byo ahubwo ikibazo icyo twishimira ni ukuvuga tuti ikibazo Rayon Sports kimwe kivanyeho mu bibazo dufite kivanyeho nkurikije uko tubwiye byanze bikunze yishyuye n'umuntu waturutse muri ako kanama ngishwa nama binashimangira ubwo umwe no gusenyera umugozi umwe wakomeje kugaruka ku kintu cy'abaterankunga ku makuru mfite nzi ko wagiye ubigira mu ruhare kugira ngo uhuze Rayon Sports n'abaterankunga ubu bihagaze gute abafana bari nsubira badukurikiye ni benshi cyane muri iki gitondo icyo abaterankunga bacyakira haye makuru bihagaze gute bagira icyizere umuterankunga mukuru hari n'abakuru dufite ko ibiganiro bigeze kure cyangwa byanarangiye ko agiye no kongera amafaranga Dr. bihagaze gute muri rusange icyo nababwira nuko ntabwo tubita abaterankunga tureka tufate abafatanyabikorwa itambere buryo umufatanyabikorwa wa mbere abona nuko muwa mufite ikipe kuko abaje ashaka n'inyungu nawe turamuhiki twebwe ese dufite ikipe tumwereke ese turi mu tuzafata igikombe mwaka utaha ese turi tuzabasha kugera muri tuzajya muri Coupe d'Afrique icyo nawe kuko washaka gukora iyamamaza rye urumva icyo cya mbere tugomba kubanza kumuha ari nacyo kiduhangayikishije kuri ubu ngubu ariko nagira ngo mbwire abakunzi ba Rayon Sports bose ndetse numva n'ubuyobozi buriho ubu ngubu bwarabivuze ntabwo abaterankunga bagiye abaterankunga barahari abaterankunga kandi biteguye kongera amafaranga cyane ku buryo numva mu minsi iri imbere nta nubwo Rayon Sports izagira ibibazo ariko hari condition bashyizeho baratuza ati nimutwereke leadership bose abo twaganiriye niyo mpamvu rero tugaruka kuri bya bindi by'uko ministeri twizera ko izaduha uwo murongo izadufasha kubera ko niba byaratunaniye kugira ngo ndumva hari abigeze kwandika twari turimo dusaba ko inteko rusange yaba yabashije kuba kugira ngo tuganire ibyo bintu turebe ukuntu twabirangiza ariko umurongo bazaduha genzi ko ari umurongo mwiza uwo murongo rero nuzatuma twubaka kubera ko ubuyobozi bw'igihugu ntabwo bujya muri sentiment zinizi nuvuga ko jyewe nabwira n'abafana ba Rayon Sports umuti tuzavamo muzawunywe ntabwo mbivuze nka dokita ariko tugomba kunywa hari igihe umuntu aba agomba kunywa umuti urusharira ariko kugira ngo ukire ariko rero ibintu ni byiza biri imbere bose mbizeze ko ibintu ari byiza kubera ko abaterankunga abafatanyabikorwa niko nabita bari ready icyo batwaka ni leadership baratwaka leadership baratwaka ubuyobozi bwiza tugomba kwerekana nagaruka rero wenda kuri ubwo buyobozi nkavuga iki hari n'ibintu bavuga ngo abantu bashobora kubaza bati Rwagacondo cyangwa muvunyi cyangwa abantu barashaka ngo kuyobora nagira ngo nongere mbwire abafana yuko igihe kigeze cy'uko hari amaraso mashya agomba ku buyobozi abasaza ngo nitwebwe ntabwo murasaza izindi nzego ntabwo murasaza tukajya mu zindi nzego ibikorwa twakoze ariko mu kujya kuyobora ikipe ubu ngubu hakeneye amaraso y'abatoya rwose kandi barahari muri Rayon Sports nabonye za fan club nabonye abasore barimo abaducalenginga abatwandikira abatubaza ibibazo byinshi cyane bafite ubushake kandi bafite n'ibitekerezo byiza
tukabaho umwanya mu gusoza nakomeje gushimangira ikintu cy'uburyo wowe wabyitwaye muguma nkaho uri hagati ugerageza guhuza impande zombi hari umuntu twandikiye ikibazo ntabona kirenze ngohe Dr. Umbabarira aravuze ati nta kuba akanama ngishwa n'amakageza aho gafata umwanzuro wo gusaba umuyobozi waruriho Sadat rikamuvuge mu mazina ye no kumweguza utekereza ko kaba katararengereye mu nchingano zako urabivuga hehe ngusubiza cyane rwose leta ngusubiza cyane akanama ntago ariko kabisabye mubirere neza muzana bikurikirane ngose ndabisubiza n'abanyarwanda ndabisubiza n'abafana ba Rayon Sports ahubwo nimba karakoreshejwe bakagashiramo ni nababitekereje ibyo ni ikintu umuntu yanagaya ntagara kanama ngishwa ni nabyo ibintu byanadusenyeye byanatumye tutabasha gukomeza gukora imirimo yacu na twagiye inama ngishwa kandi nabo twabagirira inama mbere yuko iyo nama inaba yo kweguza no batwarayiganiriyemo kuko twashakaga yuko impande zose ziba zicaranye kugira ngo zibiganireho ntago kanama ngishwa nama gashobora kweguza komite ntago bibaho ni kwa abantu babifashe rero ibyo bintu ntago byari no kubaho kandi none aho bari barimo ntago twe twabyemera kujya kwegura kugira ngo rwose mbisobanure icyo kintu. Okay, murakoze cyane ubutumwa Dr. Rwagacondo mwahabareye babakurikiranye muri iki gitondo ni benshi bari bakeneye gukurikirana iki kiganiro turi bugirane ubutumwa bujyanye n'uyu murongo nyine wo gusubiza Rayon Sports ku murongo wo gusenyera umugozi umwe atanga nubuhe ubutumwa bwa mbere natanga ni ukuvuga ko tuvuge nko muri short time mu gihe gitoya ubumwe bwa Rayon ni ukubusigasira ni ukuvuga ko abare ndagira ngo basabe ko bategura izo nkunga rwose bitegure inkunga bazatanga ari ibitekerezo ari n'amafaranga kugira ngo umurongo uri bawuduha bazabe bahari kandi bizeze yuko hari imena hari n'abandi bantu barimo bari kwisuganya. Ikindi cya kabiri ni inzego zihamye zuzuye zigomba kuzubaka ikipe mu minsi iri imbere aho niho hagombye kuzagaragara nka board kugira ngo tuve muri cya kintu cyo umuntu umwe hariya cyangwa komite hazajya hagira n'ahantu umuntu yabazwa ibintu kuko niko bigenda habi yo board yazajya ibazwa ariko fan club nazo ngaruke kuri komite nayo hagomba kuba komite koko yuzuye inoze irimo ayo maraso mashya none inavuze nabo basaza baye bagiye ku ruhande gato ariko wenda nakwifuza kubabona bari muri board ariko iyo board nayo izabe board y'abantu batanga amafaranga abantu bikora ku mufuka atavuga ngo nicaye ngo nabaye president wa Rayon Sports gusa noneho ngiye kujya muri board ngo birandike oya abo bantu bazajyemo kubera ko bagomba amafaranga bagomba kuzabaka bagatanga ikindi ni fan club ndagira ngo rwose fan club ni ikintu cyafashije n'ikintu gishimira abayobozi bazanye fan club kuko twari twarabuze ukuntu duhuza aba Rayon Sports ariko fan club niho bahurira ariko ikintu nanone tuzaka fan club ntizizabe fan club zo kuvuga gusa zabe fan club zishobora gutanga umusazo ugaragara babahe n'intego babwire bati mugomba kugeza kuri aya mafaranga ikindi umuntu yarangirizaho ni kinebana na long term tujye tuzihe imyaka ibiri dukora gutyo tureba ubuyobozi twubaka izo nzego za Rayon Sports nshya tugendera no mu byo FIFA yifuza ariko cyane cyane tusohoka muri iyo minima y'imyaka ibiri dusohoka mu bintu byo kuva muri RGB ahubwo tujya muri RDB ibyo ndabisobanura neza no kugira ngo twubake Rayon Sports investment iyo none ishobora gusigwamo imigabane abantu bibonemo ari uwo mufana wose ariko abafite iki kintu abantu babe accountable baba accountable bavuga ati nashyizeho amafaranga yanjye ndashaka kumenya uko yakoreshejwe ndashaka ukuntu byagenze ahangana nabizeze mbabwire ko hari umufatanyabikorwa twaganira avuga ati nimunkorere iki kintu mukatwereka icyo kintu cya Rayon Sports investment ati ndi ready yo gushyiramo miliyoni 500 ku mwaka urumva ayo mafaranga ari make ya koko yarabati ndabahita mbaha miliyoni 500 ku mwaka ibyo rero reka tuba ari byo dutekereza imbere nkaba narangiza nshimira abanyamakuru cyane b'umwuga ko twakomeza kubaka cyane kubaka ka football yacu football mu gihugu cyacu kuko ntabwo Rayon Sports nidakomera n'ama club ngo akomere cyangwa APR ikomere cyuvu ntabwo tuzagira ikipe nasiyonali ikomeye rero bafana rero rwose mukomeze ubumwe mureke ibintu by'ibinyamakuru cyangwa byo gutukana byo kugera gute mwubake Rayon Sports yanyu. Murakoze cyane Dr. Emile Rwagacondo muri iki kiganiro tugiranye mukomeze kugira umunsi mwiza murakoze namwe
Ngira ngo rero cyari kiganiro kirambuye kinakubiye mu byinshi tugiranye n'uyu mugabo yigeze kuyobora Rayon Sports yanatwaye igikombe cya championa cyo gihe yiyobora bahuye na Rayon Sports bahuye na APR bayikubita bayinyabika bine kandi cyo gihe APR iyo banganya cyangwa APR gatsinda igikombe bari APR rwita kibatwara nicyo bafana benshi batazamwibagirwaho no kugera kuri finali igikombe cy'amahoro numwe mu bagabo mu byukuri bayoboye Rayon Sports akayishyira mu bihe byiza kandi ntanduru zirimo.